trending, what's popping in Kigali. Ndagira ngo nkushyire on top of Kigali, ukurikiye Kigali top kugira ngo twimanukire ibintu bimeze neza. Ahangaha turakugezaho amakuru atandukanye agezweho, amakuru cyangwa se ashobora kuba amaze iminsi agezweho. Hari byinshi ushobora kuba waracitswe, ariko aka kanya ukabonye umwanya wo kubyumva kuri Kigali top. Niyo mpamvu rero ngusuje cyane aho waba wibereye hose, yaba imahanga ndetse na hose mu Rwanda. Ndagusuhuje, ugire amahoro y'Imana. Yuri kumva ni Hero Willis, nkuko usanzwe ubimenyereye. Rero Kigali top tugezaho utuntu n'utundi, amakuru y'imyidagaduro, aya sport, ubukungu, politike, tutibagiwe na tips z'ubuzima. Janet Jackson yavuze ko musaza we Michael Jackson yajyaga amwita ingurube. Avuga ko ibi ngibi ari kimwe mu bintu byagiye bimushengura, byagiye bimubaza cyane, kandi ari musaza we Janet Jackson. Uyu nguyu ni umuhanzikazi, akaba ari n'umukinnyi w'amafilime hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri documentaire ye ivuga ku buzima bwe yise Janet, yagiye atangaza byinshi. Yavuze ko kuri uyu musaza we nyakwigendera Michael Jackson ufatwa nk'umwami w'injyana ya pop ku isi. Ibi ngibi rwose akaba yarabivuganye ikiniga n'agahinda ubwo yavugaga kuri musaza we Michael Jackson witabye Imana. Janet Jackson yagize ati, cyangwa se yavuze atya mu magambo ye: Michael Jackson twatangiye tubana neza nk'abavandimwe, ariko amaze gukura, cyangwa se twese tumaze gukura, yarahindutse. Ibintu byarahindutse, sinzi niba yarabiterwaga n'ubuzima yarabayemo bw'ubusitari cyangwa se bw'ubwamamare. Gusa ni yarakimfata nka mushiki we muto, yagombaga gukunda ndetse yagombaga kumukunda akanamurinda, kuko ngo yambwiraga amagambo mabi kandi akomeretsa, akanyita ingurube, rimwe na rimwe akanyita inka. Ibi ngibi yabaga ari gushaka gusobanura yuko nta kintu maze mu buzima bwe, cyangwa se nta kintu mvuze. Ibi ngibi rero ubwo yabitangazaga, Janet Jackson yavuze yuko ibi ngibi bizaba biri muri bimwe mu bigize documentaire y'ubuzima bwe, nkuko ari kwitegura, kandi ari kuvuga yuko azayishyira hanze vuba ahangaha. Naho tugarutse hano iwacu muri Kigali WhatsApp, umeze mute? Kigali umunyamideli cyangwa se makeup artist, uyu nguyu umaze kumenyekana, amaze kuba ikimenya bose hano mu mujyi wa Kigali. Bona wundi ni Lydia Kamariza. Lydia Kamariza ni izina rimaze kumenyekana hanze ahangaha kubera gukora makeup cyane cyane, dore ko akunze gukorera abastar batandukanye. Harimo abastar nakubwira, harimo nka Sandrine Isheja Butera, muramuzi, umunyamakuru wa Kiss FM. Harimo nk'umunyamakuru Everine Umurerwa, uyu nguyu ukora kuri RBA. Harimo Knowless Butera, harimo abastar batandukanye agenda akorera makeup cyangwa se n'ibintu bijyanye n'imisatsi. Ibyo byose rero bikaza byaratumye iri zina rigenda rizamuka, kandi binavuga yuko Sandrine Isheja Butera ashobora kuba yaranamumeneyemo. Nongeye kugusuhuza, nujye kure ya Kigali top. Aya ni amakuru ari hanze aha, yaba ari mu bitangazamakuru cyangwa se mu mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Rero ndi kukubwira ku makuru atandukanye, what's popping, what's trending in Kigali. The big banger we have here in Rwanda, the big massive banger we have in East Africa ndetse no muri Africa muri rusange. The Ben yongeye gupostinga mugenzi we Medi. Uyu nguyu bafata yuko ari nk'abantu bameze nk'aho bahangana cyangwa se bari ku kigero kimwe. Rero ibi bikaba byavugishije benshi, hari ababivuze bakavuga ni jinyori, ndetse hari n'abagiye babivugaho ukundi kuntu, nyine bavuga yuko ibi ngibi ari byiza cyane kuba
abangaba bemeye cyangwa se The Ben yongeye postinga Meddy. Ibingibi byerekana urukundo n'ubufatanye nk'uko maze iminsi nanabivuga. Nanjye iki kintu kiranshimisha cyane iyo mbonye abantu nk'abangaba bafite amazina nk'aya ngaya bahuriye ku murimo umwe, bakora ibintu bimwe cyangwa se babarizwa muri kategori zimwe. Iyo babaye bafite gufatanya muri bo bituma industry izamuka, kuko buri umwe ashobora guhundi akamuha audience, bityo bigatuma rero babasha gutezanya imbere. Ndaho ndongera ngubwire mu makuru y'imyidagaduro ari hanze ngaha. Social Mula nawe ni big bag muramuzi hano mu mujyi wa Kigali, kuko si naho gusa ko arazwi no hanze y'u Rwanda, kuko yagiye akora amahit menshi harimo nka Mavi, harimo nka Umuturanyi ndetse n'izindi zitandukanye zagiye zituma aba umuhanzi ukomeye hano hanze. Social Mula rero nta kindi ndi kumubwiraho nuko Social Mula yaje kuba akoraga cover agapostinga kuri platform ze za social media atuakoresha na Social Mula, arimo aca amarenga yuko agiye gushyira hanze ingoma nshyashya abakunzi b'umuziki be, ari kubabwira ati mungaye gutinda ariko ni mungaye guhera, ati vuba hanga kongeye kubahereza umuzigo rero nta wundi yavuze n'izina ryayo, nta wundi ni Iduse Mama. Indirimbo yakozwe n'umuproducer Element nawe uri kokereza ubica bigacikani wacu mu Rwanda, ndetse akora n'amabiti aryoheye amatwi. Muramuzi Element n'umuproducer mwiza cyane dufite ahangaha. Ndaho imodoka yahembwe Miss Umunyana Shanitah muri Miss East Africa igurishwa. Ni amakuru yashyizwe hanze na Miss Mutesi Jolly ubwo yari ari kugirana ikiganiro n'igihe.com. Imodoka rero yari yarahawe Umunyana Shanitah nk'uwatsindiye irushanwa rya Miss East Africa. Ni imodoka yo mu bwoko bwa Nissan X-Trail 2021 nshyashya. Imodoka ikaba igura amadolari agera ku bihumbi 44 by'amanyamerika, tuyashyize mu iwacu ni miliyoni 44 z'amafaranga y'u Rwanda. Imodoka yari yihagazeho, imodoka rwose yari ihenze gusa, ariko uko niko byaje kugenda. Rero hari benshi bagiye babivugaho, ariko n'ibyo uwungirije umuyobozi mukuru mw'iri rushanwa wungirije ari we Miss Mutesi Jolly mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ku gihe.com yababwiye ati ntabwo ari ibintu bitandukiriye n'ibyo dushaka cyangwa se ngo tumuhindurire ibihembo, ahubwo ikibazo cyabayeho nuko iyi modoka twayiguze mbere, tuyigura tutazuzegukana iri kamba, kuko ryari ryitabiriwe n'abantu cyangwa se irushanwa ryari ryitabiriwe n'abantu bo mu bihugu bitandukanye, harimo Sudan y'Amajyepfo, harimo Ethiopia, harimo Kenya, Burundi, Uganda ndetse n'u Rwanda. Ikaza kwegukanwa n'umunyarwandakazi ari we Umunyana Shanitah. Ababwira yuko rero iyi modoka ngo basanze itwarirwa ibumoso, kandi ari ikintu kitamenyerewe hano iwacu mu Rwanda. Rero biba ngombwa yuko ngo iyi modoka bagomba kuyigurisha bakayishyira ku isoko, bityo bikaza gutuma baza kumuhindurira, nyine bakamugurira indi ijyanye n'uburyo itwarwamo. Cyangwa se murabizi yuko bitewe n'igihugu cya kolonije ibihugu byo muri Afurika, Abongereza n'Abafaransa ntabwo batwarira hamwe. Ni muri ubwo buryo rero iyi modoka yashyizwe ku isoko, gusa yavuze yuko mu gihe yabamo amafaranga nk'ayo yaguzwe bamugurira indi ingana nkayo, ndetse niyo yabamo ari munsi yayo yaguzwe ngo bakora uko bashoboye kose kugira ngo bamugurire imodoka ifite agaciro nk'akiyo bamwemereye. Ni ikintu cyiza cyane kuba rwose bamuremye agatima yuko bazamugurira ngiyo yarafite cyangwa se
agaciro gapanye n'ibyo bamwemereye. What's popping hot trending ndagusuhuje Hero Willis wowe ukurikiye Kigali Top. Ntujye kure amakuru yo turacyagufitiye. Umunyarwenya Anne Kansime Mugande kazi muramuzi, umunyarwenya ukomeye cyane muri East Africa ndetse no muri Africa muri rusange, ari mu gahinda rero. Ibintu bibabaje, ari mu gahinda ko kuba yabuze se cyangwa se yapfushije se umubyara, kandi hari hashize n'igihe gitoya kitarenze amezi 7 gusa apfushije na mama we. Ibi rero bikaba ari ibintu bibabaje kuri we ndetse n'umuryango we ndetse no mu myidagaduro muri rusange, ko Anne Kansime ni umuntu ususurutsa abantu cyane rwose, muramuzi. Imana imuhiruko bidashira kandi ikomeze kubakomeza abasigaye kugira ngo bihangane bakomeze ubuzima. Naho mu makuru y'imikino ndaza kukubwira yuko Ngando Omar, uyu nguyu ari umukinnyi wa Kiyovu Sport, akaba yamaze gutandukana nayo mu kivandimwe. Umukinnyi Omar Ngando akaba yamaze gusezera kuri Kiyovu Sport. Naho nanone mu makuru y'imikino dukomeje, umuyobozi wa APR FC yibukije abakinnyi ko bafitiye umwenda. Ni nyuma yuko Adi yaravuze yuko nta bakinnyi afite. General Mubaraka Muganga kandi yongeye gusaba APR FC gutera ikirenge mu cya RDF. Nawe utabizi yuko RDF ari ingabo z'igihugu cy'u Rwanda kandi icyo ziyemeje zikigeraho. Naho tunyarukiye gato muri Cameroon hari kubera irushanwa rya Africa Cup of Nations AFCON. Ibintu biri gutungurana, bityo amakipe yari yitezwe yuko atanga umusaruro ntabwo ari gutanga umusaruro. N'amakipe akomeye nka za Algeria ari gutsindwa umusubirizo. Amakipe nka za Cote d'Ivoire, za Misiri ntabwo ziri gutanga umusaruro nk'uko bimeze. Murabizi yuko Ghana iherutse kunyagirwa, Misiri nuko yaranyagiwe, ndetse no mu mukino warayihuje Misiri na Cote d'Ivoire byose ntabwo byaje kubasha kwikiranura ko byaje kuba binganya. Nkuko nabikubwiye, what's popping, what's trending in Kigali and out of Kigali, in East Africa, in whole Africa or around the world. Tugufitiye amakuru agiye atandukanye, amakuru meza yizewe. Tunyarukire gato muri politike. Perezida Paul Kagame, perezida wa Repubulika y'u Rwanda, yongeye kugoboka abasenyewe n'imvura mu murenge wa Save mu karere ka Gisagara. Abohereza inkunga igana na miliyoni 10 z'amanyarwanda, kandi abizeza ko leta izakomeza kuba ubundi bufasha nk'uko bisanzwe cyangwa se nk'uko leta isanzwe ibikora. What's trending, what's popping in Kigali, in East Africa, in Africa, in the world. Uyu ni Hero Willis. Ciao bye. Nujya kure ya Kigali Top tugushyire on top.